Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Jean-Pierre Kagabo, nkorera RBA. Nyakubahwa Perezida, hirya no hino atari mu Rwanda gusa haravuga ikibazo cy'izamuka ry'ibiciro byatewe n'ibibazo isi yanyuzemo. Hari ingamba u Rwanda rwagiye rufata, ariko ikibazo nabazaga ni ubuhe buryo bwihariye bugiye gukorwa kugira ngo iki kibazo kidahungabanya iterambere ry'imibereho myiza mwifuriza abaturage. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nkuko aramaze no kubivuga, ikibazo aho gituruka cyane cyane ku izamuka ry'ibiciro ku isoko n'ahandi, yaturuka ku bintu bimwe bitandukanye bituruka hanze y'igihugu, kubera ibiriho biba ku isi, haba kure haba hafi, bigira ingaruka hirya no hino, bitugiraho ingaruka natwe. Ariko ngira ngo umuntu yavuga ko igihugu cyacu ubundi bijyanye n'ubukungu muri rusange, imibereho ishingiye kuri byo, yasaga naho yari bimaze kumenyera ku yagendaga neza. Icyo dukora rero ni uguhera ku uko ibintu byagendaga neza, noneho tugashaka uburyo ibyo bimwe bitari mu maboko yacu twahangana nabyo. Ikipe irebana n'iby'ubukungu muri rusange y'igihugu cyacu yagishyiraho uburyo, ari ugushyiraho uburyo bw'imfashanyo bushobora gufasha mu kugabanya ibyo biciro, ariko biturutse mu bundi buryo bwakozwe, tuvuge kugira ngo nk'ibiciro bya peteroli uko bimeze ubundi bitewe n'izamuka ry'ibiciro byakabaye bikomeza bizamuka bijya hejuru. Ariko icyo gihe Leta ifite uburyo, yabyize neza, ishyiramo amafaranga kugira ngo cya kinyuranyo uko igiciro cyari kimeze n'uko cyazamutse bitewe n'ibyo bibazo twavugaga gishobore kutabaho bitewe n'icyo Leta yashyize muri sisitemu ubwayo. Urebye rero za subsidies zigenda zikorwa ziba zigamije kugira ngo byunganire igihugu, byunganire abaturage kuri ibyo byo gutuma ibiciro bitakomeza kuzamuka. N'ubundi buryo rero na Central Bank ubwayo, banki nkuru y'igihugu nayo ifite uko ikora imibare yayo ku kiguzi cy'amafaranga, niba ariko nabyita, bifite nabyo uko byigwa bigakorwa kugira ngo ibiciro bidakomeza kuzamuka, ndetse bishobore no kongera kumanuka. Nanone bitwara igihe, ntabwo bibaho uyu munsi, umunsi umwe gusa uko byakozwe. Ndibwira rero ko ibintu biza gusubira mu buryo, ariko bitwara igihe. Rika, nitwa Kensi, nkaba ndi umunyamakuru wa TV na Radio One. Ikibazo cyanjye kiragaruka muri Kongo, ko ni twese turahangayitse nk'abanyarwanda. Umugaba mukuru wungirije w'ingabo za Kongo, General Chiwewe Apito Chiko,
yitangarije yuko amaze imisa azenguruka mu bihugu bya SADC kugira ngo intambara y'u Rwanda bayitsinde kandi wumvise namagambo amaze imisa avuga yaba ari president nubwo abifashe nkaho ari imikino yivugiye ku gitike yuko ari wowe kibazo cy'umutekano muri Afrika wareba ibyo abandi bose babajije nkabona yuko tubifata nkaho ari ugukina ariko wenda bikaba ari na serie ese twaba twitegura yuko tujye guterwa na Congo kuko banavuze ko bashaka kutwanexa tukaba intara ya munane murakoze mwadusuza kuri ibyo mukaduhumuriza cyangwa se mukaduteguza tukitegura reka mpere kubahumuriza nicyo kiri important nicyo cyangombwa nicyo gikuru ibyo bwabyo ntaho mbona bishingiye ntaho mbona yashoboka so nushaka uryame usinzire wicuye wiyongere ibyo ntabwo ari ikibazo ibyo umuntu umwe yaba yaravuze muri Congo ibyo afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka kuvuga ntabwo bivugwa byose biba ari ukuri cyane cyane iyo bivuga kuri iki kibazo cya Congo bikivugwa n'abanyekongo bo muri leta ariko icyonzi ni uko SADC ishobora gushaka gufasha ahubwo nayo mu gukemura ikibazo cya Congo ntabwo nibwe rero ko ushaka gukemura ikibazo cya Congo nubwo abenshi bashobora kugikiyemo bashaka kugikemura bakagikemura nabi cyangwa bakaba bagira ibyo bakora biteza bizana intambwe guterwa mu gukemura ikibazo ntabwo nibwira ko bizagana mu kugirira nabi u Rwanda bafashije Congo ntabwo mbibona mu kubona kwanjye ntabwo mbibona ariko icyo nakubwira ni uko nka bya bindi iteka iyo udashaka intambara urayitegura iyo ushaka amahoro witegura intambara rero ubwo twe dushaka amahoro ibyo kwitegura twiteguye kera sore niruterwa Mcirize ibyo ntibabimbareho ibyo mvuze ntibabimbareho you are hot? Ah, okay, like one of my sons is, yeah. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Scovia Mutesi, ni umwanditsi w'ikinyamakuru Mama urwa Gasabo. Mfite ibibazo bibiri, abarimu uyu munsi barashima ko bongerewe umushahara nyuma y'igihe kinini, ariko muri iki cyiciro n'abandi bakozi batandukanye ba Leta harimo abakora mu bijyanye n'ubutabera, abacamanza, abanditsi, ubushinjacyaha uyu munsi nabo bavuga ko bagowe no kuba umushahara ukiri muto abaganga nabo bahembwa make ariko hakaba harimo n'abadahemberwa diplome bafite nyakubahwa rero baravuga ko ariwe bahanze amaso nk'uko n'abarimu uyu munsi bishimira ko bongejwe umushahara murakoze ubundi ntabwo ari ukuri kose kuko abo bandi nabo hari igihe actually twigeze kureba icyo twakora kugira ngo hagire ikiyongera ku buzima bwabo cyangwa icyo bahembwa harimo for example nk'abaganga niyo umuntu ataguhaye amafaranga yongera ku mushahara akaguha uburyo bushobora gutuma uwongera icyo ushobora gutahana nyuma y'ukwezi ni nko kuyaguha so byarabaye mu baganga byarabaye n'ahandi aho twagiye dushakisha uburyo
icyo batahane cyangwa icyo babona cyazamuka kurusha icyo bari bafite. Ibyo rero birahari nk'ihame kuri leta gushakisha. Nanone ibintu ntabwo byahinduka umunsi umwe, ntibihindukira hamwe byose kubera amikoro. Nanjye bavugaje ni icyifuzo, ariko iyo bigeze ku kuri kunyakuri usanga bitabaye nk'uko umuntu yabyifuzaga kubera aho tuvana ntabwo haduha icyo ari cyo cyose twifuza cyangwa twasezeranije. Icyo navuga rero ibyuvuze nibyo kuba harimo twaragerageje harimaze gukorwa ntibizagutukanye buriya hashobora gushira amezi atandatu nabo bagatangira kuvuga batari ku dukeneye ibi ntabwo bijya birangira. Ariko icyo navuga nibura hari icyo twakoze gifite intambwe cyabateje. Mbere y'uko twongera gusubira ku barimu ndibwira ko tuzaba twakoze ibishoboka kugira ngo n'abandi noneho no sekiteri zindi bashobore kugira icyo babona nk'abaganga nk'abacamanza yabakora mu sekita ya justice birashoboka. Ntabwo ariko nasezeranya ngo uyu munsi uzaba byarangiye kuko naba mbeshya. Tureba envelope uko ingana uko imeze aho dukwiriye kuba dushyira ariko turabitekereza. Icyo navuga ni uko ntabwo tubitekereza kuri bamwe gusa cyangwa tubyifuriza bamwe tutabigeza ku bandi. Nabyo rero ndibwira ko bizabageraho byanze bikunze. Tuzakora ibishoboka byose leta muri rusange iyo mikorere niko imeze. Ubwo tuzakomeza dushakisha aho twavana ahashoboka hamwe twaba tuhagaritse wenda dufite uko hameze neza duteza imbere ahandi.